Shalom. Turabashe uje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Mwese turabegereje mwe aho muherereye abari mu gihugu cyacu ndetse n'abari mu migabane ya Afurika ndetse no ku yindi migabane itandukanye yose y'Iburayi. Muhabwe umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ni Prophet Robert ubahaye ikaze kuri uyu munsi wa gatanu w'umunsi w'iminsi irindwi. Tukaba tugeze ku munsi wa gatanu w'iminsi irindwi tw'amasengesho avuga ngo nimenyekane ko Uwiteka ariwe Mana. Ese ndimo ndakubaza ngo ese urashaka ko bimenyekana ku Uwiteka ariwe Mana wo inkurikiranye? Turashimira Imana rero abantu bagiye banditse ibyifuzo birindwi, harimo abaduhamagaye twagiye dusengera kuko nababwiye ko mwaya amasengesho y'iminsi irindwi. Urabona ko turi saa saba turasoza saa munani, nyuma ya saa munani kugera saa mbiri z'ijoro nzaba nakira telefone izo arizo zose. Uwo ari wese wifuza ko musengera mugishe na mugire inama muganiriza ku kibazo runaka n'ibyo abashaka kumbaza, ndahari ku bwanyu kuva saa munani kugera saa mbiri z'ijoro. Ufite umwanya rwose jya umpamagara dusengane. Abampamagaye mwese muhabwe umugisha n'Imana kuko ndashaka kugusengera bikamenyekana ko Uwiteka ariwe Mana. Hari ibyo ndambiwe ku buzima bwawe, hari ibyo ndambiwe ku bana b'Imana. Rero muhabwe umugisha n'Imana mwese abadukurikiranye. Ngusaba ngo uhereza link inshuti zawe, abavandimwe nabo babashe kumva ijambo ry'Imana, ndetse niba utarakora subscribe wayikora kugira ngo turusheho kugenda twamamaza ijambo ry'Imana. Hanyuma twavuze ko tuzanika ibyifuzo birindwi, ubwo tugeze ku cyifuzo cya gatanu tugisengera Imana. Mfite kwizera ko hari icyo Imana izakora. Twakoze amasengesho turimo kurya kugira ngo bamwe batazavuga ngo yabananiye, ariko ndimo ndategura kuzakora yandi none tutarye. Ubu nabanje kubatoza kugira ngo mwitegure no gushaka uwo mwanya wo gusinyira ibyo byifuzo. Noneho numara kwitegura tuzakora amasengesho tutafata ibyo kurya kugira ngo nabwo tubashe gusenga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Rero abatangiye kunyandikira mwese muhabwe umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Tumaze iminsi rero twiga ku nyigisho zitandukanye, inyigisho z'umugisha, inyigisho zitubohora nyinshi. Uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo noneho umurozi wawe arapfuye cyangwa se uwakurwanyaga arapfuye. Mbere nigeze mvuga ngo uwakurwanyaga Imana imwambuye imbaraga yaraze mwambuye ariko agumaho, ariko n'ubundi aracyagereza gukomeza kurwana. None uyu munsi nagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo noneho umurozi wawe arapfuye, arapfuye noneho winjiye mu cyo Imana yakuvuzeho mu izina rya Yesu Kristo. Ntugiye kure, reka tubanze dusenge Imana hanyuma twinjire mu ijambo ry'Imana. Mana turagushimiye kuri Imana ifite imbaraga, turagushimiye kuri Imana wo kwizerwa, turagushimiye ko ushoboye byose. Turasenze ngo ubane natwe mwaya amasaha mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zuruke zibane natwe zitugote, bitavuga Imana bitsindwe, imigambi ya Satani, imigambi y'umwijima. Turasenze ngo mwami buri wese udukurikiranye online ndetse n'uzadukurikirana nyuma, reka imbaraga z'Imana zigaragare ku buzima bwe kandi ibyifuzo birindwi mwami uko twabikwandikiye tukabikwereka. Reka mwami uhere ku cyambere ugeze ku cya karindwi udusubize kandi imenyekane ku Uwiteka rema. Turagushimira ko ugiye kubana natwe muri byose ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Habwa umugisha n'Imana rero ngusaba ngo ukomeze kurarika n'abandi nyaboneka bagerageze kubana natwe kuri channel ya YouTube yo gusenga ndetse no gusengera abantu ndetse no kuganira ku ijambo ry'Imana. Murabizi ko turi mu masengesho avanga ibimenyekane ku Uwiteka ariwe Mana. Hari ibigomba kumenyekana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Tukomeze n'uwo muririmbyi nk'uko bisanzwe wacu. Eri ati Imana isubirisha umuriro, Imana Babari bari kumusozi Karmelio. Abantu bo kugenda batwandikira muri comment muhabwe umugisha n'Imana. Nawe wifuza ko mpamagara ngagusengera, wifuza kumva icyo Imana ivugana nawe, wifuza kutwohereza ibyo byifuzo, izo nimero mo kureba kuri screen yawe nizirubuze gukoresha umpamagara. Iyo namba urimo kureba imbere yawe urayikoresha umpamagara, biraterwa n'amasaha y'iwanyu. Niba aya masaha mukijyamye aho byukira ukaza kudukurikirana umpamagare. Ndahamya neza ko mu masaha mbiri z'ijoro abenshi baba babyutse bari kumanwa. Kora ni mpamvu twashyizeho amasaha kugira ngo ko ndashaka gusengera mari kubwawe, ndifuza gusengera mari kubwawe. Hari ibikuboshye, hari ibikunaniye, hari ibikuziritse, hari ibidasobanutse, urifuza gukirwa inama, urifuza kumva icyo Imana ivugana na mamagara mari kubwawe. Mu cyumweru cyose ndakibahaye kuva saa munani z'amanywa zo mu Rwanda kugera isaa mbiri z'ijoro zo mu Rwanda. Imana iwe umugisha mu izina rya Yesu. Iwanye nawe izindi na mirimo na n'imigambi ziki na yindi Imana iriho iwanye nawe.
ibimenye kaneko ari wowe mana gusa ayindi mana iriho iwanye nawe muhabwa umugisha mwese no kugera ngo twandikeho tubagupasa turi kumwe harimo Esther haba umugisha n'imana mwisirari Yesu Kristu harimo ngabo harimo na abatandukanye benshi tuba kugenda tureba harimo witwa Antoine umugisha n'imana Neri Soleil yes mwese muhabwa umugisha n'imana n'abarimo kugenda batwandikira mwese muhabwa umugisha n'imana mwisirari Yesu harimo Chacha yes mwabwo mugisha n'abandi turi kugira tubabona mwese mwabwo mugisha n'Imana mwese na Rias Yesu zifite amaso nizibona yitwa Imana kwa so zifite amaso nizibona zindi nizumva ok tusome ijambo ry'Imana no umuririmbyi akomeza kunezeza mu izina rya Yesu Kristo abantu bimenyekane ko iteka ari Imana y'amasengesho turimo mu izina rya Yesu Kristo turasoma igitabo cyitwa Yesaya mu gitabo cya Yesaya ibice bitandatu turasoma n'umurongo wa mbere Yesaya ibice bitandatu umurongo wa mbere haravuze ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe ndende ishizwe hejuru igishura cyaje gikwira urusengero naya ngo dusubiremo mu mwaka umwami Uziya yatanze gutanga no gupfa ku bami bavuga ko yatanze nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe y'ubwami ndende ishizwe hejuru igishura cyaje gikwira urusengero ni ijambo ryavuzwe na Yesaya Yesaya ni nkaho yarimo araduha ubuhamya cyangwa se arimo arashima Imana aravuga ngo mu mwaka umwami Uziya yapfuyemo yatanzemo nabonye Imana none kuki nije mujya ngo tuganire navuze ngo hari umurozi wawe arapfuye cyangwa se ukurwanya arapfuye Uziya ninde umurozi wawe ninde nizambaraga z'umwijima twaganiriyeho ni ya mivumo ni ya karana rero nuvuga ngo hari ibigomba gupfa kugira ngo uwo ebeho hari ibigomba gupfa kugira ngo ubone ubuzima rero ijambo rivuganye natwe ravuze ngo Yesaya ravuze ngo mu mwaka Uziya yatanzemo nabonye Imana Yesaya Uziya kiriho ntiyigeze abona Imana Yesaya Uziya kiriho ntiyigeze yerekwa buriya ikintu ugomba kumenya ni kimwe ntabwo ushobora kuzabona umugisha cyangwa se kuzagira icyo zageraho hari ibiki kuboshye hari iminyururu ikipuriho hari umuvumo kikuriho niyo mpamvu nta kutagerageje kugira ngo ubuzima bwe buhinduke byaranze kugira umunsi wa none uribaza ngo urazira iki ibintu byinshi usanga bikwikubitaho gusa ariko nuzi ngo birava hehe mani dufasha kandi mani tugira neza cyane bisobanura ngo hari ikigomba gupfa kugira ngo ubuzima bwe bubeho Yesaya yari afite umwami witwaga Uziya yari yarahambiriye ubuzima bwe yari yarahambiriye imibereho ye na kintu na kimwe Yesaya yabashaga kugeraho ariko arangije yandika igitabo aravuga ngo mu mwaka Uziya wanjye yapfuyemo yatanzemo nabonye Imana haleluya yabonye Imana ngo atangira kwereka ngo abona abaserafi abona abakerubi abona ibizima ngo atangira kuyishurirwa ngo abona amababa ngo atandatu y'abamarayika atangira kureba inatigeze areba kugera aho Imana yumvishije ijwi rivuga ngo mbese ngo ninde natuma ngo ashiri ku bwoba ngo abwira Imana ngo ngwino unkozi kara ku munwa ngo abari ginuma kubera iki Yesaya atigeze abona Imana Uziya kiriho bisobanura ngo Uziya yarakimuhambiye hari Uziya wahambire Yesaya yari yaramubujije icyerekezo bishoboka
Na umuri chanya hari wosia uri kubuzima bwa hari umurozi uri kubuzima bwa hari umuvumo uri kubuzima bwa hari imbaraga zikurwanya ziri kubuzima bwa ariko ni gute mora mbabaza buri munsi ni gute wajya gukora ikiza icyuka gutanya imbere twasumye muri Yesaya haratubwira 63:6 haravuga ngo ituma tubyara sorry na ituma dutwita ni nayo izatuma tubyara bisobanura ngo narabaje ubushize narabaje ngo ariko imana ishimwe cyane narabaje ngo ariko ni gute imana yakwemera kushaka yaravuze ngo si byiza kwiyuma nabo wenyine mure mufasha umukwiriye kijambo ritubwira mu itangiriro cy'ibiro 18 none ni gute kandi mu mugisha imana itanga harimo no kubya ni gute imana ishobora kwemera kushaka hanyuma ikakubuza kubya ntabwo ari imana ni gute imana ishobora kwemera kubaho ikakubuza gushaka kuzana umugore cyangwa umugabo kandi mu mbaraga zayo yaravuze ngo si byiza kuyu muntu aba wenyine ni gute ujya gutera imbere bikongera bikanga ni narabaje ngo ese ni imana iguteza igihombo hari Hosiya uri kubuzima bwa utakwifuriza umugisha utakwifuriza gutera imbere yakubonye arababara yakubonye agirisha kandi ba Hosiya mbasobanure ba Hosiya ni abantu tuva indimye ni abantu bari mu miryango twashatsemo ni abantu bari mu miryango tuvukamo ntabwo Hosiya wakurwanya ari umuntu utakuzi cyangwa wo hanze ni umuntu muturanye ni umuntu numuganira numuntu musabana rero Yesaya arangije we aratubwiye ngo mu mwaka Hosiya we yapfuyemo yatanzemo yabonye imana ibintu byaremeye yaranezerewe yarishimye yabonye akazi yarabyara yarashatse yarakishijwe yareretswe Hosiya rero akazi ke ni ukugira ngo akubuze icyerekezo kandi wakaba ufite icyerekezo muribuka ko nababwiye ngo ese Imana yaturemeye kubabara cyangwa yaturemeye kwishima kuko ijambo twagendereyo cyane yaravuze muri Yeremiya ibice 21:11 haravuga ngo erega nzibyo nibwira kubagirira nibyiza si bibi umana bwaye mu mbaraga zayo ibyo yibwira kugira iteka nibyiza ntago ari bibi rero iki jambo ravuze ngo Yesaya araza aratubwiye ngo mu mwaka Hosiya we yarafite mu mwaka umurozi we yapfuyemo yabonye imana ariko waruzi ko abarozi batajya bava ku bintu ariko waruzi ko abarozi batajya bacogora waruzi ko abarozi batajya bananirwa arakuroga ngo nuzashaka ugashaka akavuga akongera ati ntagazabyara ukabyara akongera ati abana nibazaho bakabaho umurozi satani amushiramo imbaraga zo gutaramirwa imbaraga zo kutacika intege ariko hejuru imbaraga ze hari imbaraga zima nta mpamvu yo guhora turwana n'abarozi igihe twahere turwana nabo kirahagije uyu munsi niba batarakijwe bagomba gupfa mu izina rya Yesu tukinjira amasezerano yacu na stress tukinjira amasezerano yacu n'abituruhe hejuru niyo mpamvu Yesaya nawe yavuze ngo mu mwaka umwami yari yarakandamije Yesaya ntiyabonaga akazi niyo yakabonaga barakamwirukanishaga Yesaya uyu nguyu yahoraga arwaye Yesaya uyu nguyu ntakiza yabonaga Yesaya uyu nguyu yari afite icyangiro Yesaya yari afite ubukene ubu nawe unkurikiranye hari Hosiya uri ku buzima bwa uwo mwuka wa Hosiya warakurwanyije urwanya ibyawe urwanya abawe urwanya inshuti zawe kugira umusone kandi kizakora ko ufite umurozi umurozi yakuroze nakuroga wenyine akorogana n'abawe bose Imana dufasha kandi Imana mu byukuri ikomeza kutugira neza. Haleluya, haleluya. Ariko ndashima. Nakubwiye ngo wowe n'ufite urufunguzo. Hari ibintu ugomba guhagarika ku buzima bwawe. Hari ibintu ugomba kuranga ku buzima bwawe. Ese kuki Imana itatebeye Yesaya Hosiya kiro? Kuko iyo Imana ifite izo mbaraga. Kuko iyo Imana ifite ubwo bubasha. Kuko yari gutabara Yesaya Hosiya kiro. Ariko yabanje kwica Hosiya kugira ngo Yesaya abone amahoro. Hari ikigomba gupfa. Buriya nukagirira umurozi dusome igitabo cyitwa kuva ibice 22:17 unyumvire buriya umurozi atandukanye n'umwana buriya igihe umuntu avuga ngo nzabasengera ngo bebeho uko umusengera ngo bebeho niko azakwica utarabaho ni cya kabiri ni uko umusengera ngo abeho umwanzi atandukanye n'umurozi umurozi ni umuntu ukorana na satani abagiranye igihango na satani buriya buri umuntu utarakugira impuhwe akakuroga utaravuka ukavuka kuroga ukarinda ugeze amasaha kuroga ibirozi bujya guha si byo kugira ngo ungane gutyo ibirozi bujya bagutamika cyangwa baguteka si byo kugira ngo ubukire umuzima nibishaka kukwica nibishaka kugusaza nibishaka gutwara ubwenge ariko kuko hari yakumenye kera yatanze ingabo nyinshi ziva ku bwa niyo mpamvu kiriho bivuga ngo kuburiho simbaraga z'abakurwanya kuburiho simuwe za satani uriho kuko ari ikimana yakuvuzeho
Imana idufashe cyane. Buriya tekereza umuntu wakuroze ushobora kuborogwa na mushiki w'umugabo wawe, ushobora kuborogwa no kwa nyogokuru wawe, ushobora kuborogwa n'abakuru bawe, ushobora kuborogwa n'abarumuntu bawe n'abakuru bawe. Rero abo bantu batakugirira imwe wowe ubwawe, urumva? Ibaza ariko imyaka ufite kuba udafite icyerekezo. Wakaba ufite icyerekezo. Ibaza imyaka ufite, wakaba ufite abana nka batatu. Nta n'umwe ufite. Ibaza imyaka ufite, wakabaye warateye imbere ariko nta na kimwe. Buri munsi umurozi niko akugenda, buri munsi umurozi niko akugenda uburyo. Ah, hari ibintu ugomba kuramira. Rero niyo mpamvu Yesaya yavuze ngo mu mwaka Oziya yatanzemo yagombaga gupfa, atarapfa Yesaya nta mugisha yabonye, atarapfa Yesaya nta gitangaza yigeze abona. Bivuga ngo nawe umurikiranye, haleluya, uwo muvumo wawe ugomba gupfa, iyo minyururu yawe igomba gupfa, izo zanyamwira zigomba gupfa. Yesaya aravuze ngo mu mwaka, ni nkaho yarimo aratubwira ngo mumenye ubwenge, mumenye uko musenga. Yaravuze ngo mu mwaka umwami Oziya yatanzemo, navuze ngo gutanga no gupfa ku bantu, mu mwaka umwami Oziya yapfuyemo, mbivuge mu cyangwa cyumvikana, nabonye Imana, narishimye, naranezerewe, nabonye akazi nk'abandi, nubatse amazu nk'abandi, nashatse nk'abandi, nakijwe nk'abandi, nateye imbere nk'abantu. Kubera iki yavuze ijambo? Nuko Oziya yari amaze gupfa. Bivuga ngo nawe umurikiranye hari ikigomba gupfa. Mwamasengesho rero utangarize Oziya wawe, utangarize umurozi wawe, utangarize zo karande, uzibwire ngo mugomba gupfa mu izina rya Yesu, mwinjira mu byanjye, mugomba gupfa, mwinjira mu cy'Imana yavuze. Niyo mpamvu nubwo Imana yavuganye nawe ariko uracyarwanga, kubera ko Oziya narapfa, wa murozi aracyahari. Dusome kuva kugira ngo bashe kubyumva, kuva ibice 22 umurongo wa 17. Haravuze ngo umurozi kazi nukareka baho. Umurozi buri umuntu baho ukomeye mubi, umurozi wirirwa acuragura mu mirima yawe, wirirwa acuragura ku nzu yawe. Uzi ko umurozi aza akajya gucuragura mu kazi ka, uzi ko umurozi yemera akagenda ibihugu byose akuroga, ugashiduka mu kazi bakwirukanye, ugashiduka urwo rwasenyutse n'anima, n'umurozi waragiye acukura. Rero uwo murozi utakwifuriza amahoro, uwo murozi utakwifuriza iterambere, uwo murozi utakwifuriza kugira ikintu ugera, nta mpamvu yuko umubwira ngo abeho gute. Biravuze ngo umurozi kazi nukareka abaho, icyama ukazamura kwizera. Aborozi bari ku buzima bwe bagatsindwa, bagapfa, bakarekura ibyaha. Niyo batapfa ariko bajya batekereza izina rye, bagahinda umushyitsi gusa, bajya bumva ngo izina rya kanaka, bagatitiraho bari, kuko hari imbaraga zigomba kugaragara ku buzima bwa. Ijambo ritubwiye ngo umurozi kazi uwo ari we wese uroga nukareka abaho. Nabahaza kugira inzererezi, nabahaza agenda kuriganya, nabahaza agenda kubuza umugisha. None se hari umunsi abantu batakwemerera ibintu ko bazabikora cyangwa bazagufasha, birangire bakubwiye? None se wagize uwabyemeye yari afite umutima wo gufasha? Umurozi yahise azaravuga ati nimuzigere mumufasha na rimwe. Ubona inshuti y'umumarika biragiye, umusore mukunanye muvugana ngo ubukwe burabaye, akabaciyeho umukobwa akabaciyeho. Umurozi kazi ntukemere kwabaho. Yesaya wabivuga neza, aravuze ngo mu mwaka, ndavuga n'abantu bafite abarozi, birashobora kuba butamufite ariko harimo abafite. Tugomba kubabwira ngo igihe mwaturogeye kirahagije, Imana ishize iherezo, mugomba gupfa kubw'imbaraga z'Imana. Mwamasengesha aborozi, navuze ngo turi masengesha ngo nimenyekane ku Uwiteka rema. Aha murabyibuka Eliya ajya kumubwira, yari afite ibigirwamana byitwa Shera na Baya. Ibyo bigirwamana nibyo bishingikirizaga, nibyo bari bizeye. Eliya akajya ababwira ngo mwasenze Imana yaremye isi n'ijuru, ntibayizere, bakomeza bamuseka. Eliya ageze aravuga ati noneho tuve mu bintu by'amagambo, tujye ku musozi witwa Ikarumeli, tujye ku musozi w'amasengesho, musenge Imana yanyu nanjye ndasenga Imana yanyu, idusubirishe umuriro. Bisobanura ngo inshuti yanyu, igihe wahereye uzerera kirahagije, igihe wahereye bakohereza amahembe kirahagije, igihe wahereye utishima kandi Imana itarigeze ikuremera kubabara kirahagije. Aya masengesho bigomba gusobanuka, bigomba gukemuka, Imana igomba kugaragara. Niba ari imbaraga z'abarozi ziragaragara, niba ari imbaraga z'Uwiteka ziragaragara, kuko bagomba kumenya ko Imana twizeye ari Imana ishoboye byose. Haleluya. Umva, iyo migozi igomba gucika, ukinjira mu cy'Imana yakuvuze. Uruvuga ngo uragiye gutera imbere bikanga, uzahora muri ubwo buzima. Haleluya. Umva, navuze ngo nyumva, niba ufite urufunguzo rw'ubuzima bwawe,
nutarambira ikigufite nikizagera hari ushobora kuvuga ati ngiye bati nibagumeho bazarebe neza y'Imana uzafutarahagera kuko suka Imana itavuganye na iki amasano simana yakubwiye ujya kuyafata bikanga kandi Imana uribuka Danieli asenga yasenze amasenga ishimisi 20 ariko ngo yagiye gusenga atsimara gusenga Imana yohereza ibisubizo mujye mwasoma ijambo ry'Imana Imana yohereza ibisubizo ibisubizo biza gufatwa n'imyuka yo mu kirere imyuka mibi iza kuza gufata bya bisubizo bya Danieli Danieli ngo akomeza asenge ngo Imana igeze abatese kwa gisenga kandi twaroyoje ubutabazi Imana yitegereje isanga hari imyuka ishinzwe gufata amasezerano yabera hari imyuka ishinzwe gufata ikimana yatuvuze ngo Imana avuga ngo Imana yitegereje isanga hari imbaraga zafashe ibisubizo bya Danieli Imana yohereza umareko ukomeye uzi kurwana witwa Mikaya araza yambura bya bisubizo babadayimoni n'ababazimu abize manuka mpaka bizanira Danieli ariko bivuga ngo hari abantu bashinzwe gufata ibyaha abo bantu rero bagomba kubona kwejura imbaraga zose hari Imana ishikomeye hari Imana ihindura amateka niyo mpamvu Yesaya we aramuze ngo mu mwaka Uziya yatanzemo yapfuyemo oh haleluya nagiye gucuruza ntera imbere nk'abantu mu mwaka Uziya yapfuyemo narize ngira ubwenge ariko uzi gusanga buri munsi ni wowe uri ikibazo mu bantu buri munsi kugera umunsi wa none ntacyerekezo cy'ubuzima bwufite nuwakubaza ngo uzaba ute uraho gusa urava ngo utegereje umwami abarokore bakunda kuvuga ngo isaha y'Imana niragera ariko iyo saha y'Imana uvuga ngo niragera Imana mwavuganye isaha haleluya hari ibintu ugomba kumenya Yesaya aravuze ngo mu mwaka Uziya yatanze bwo bivuga ngo isaha y'Imana cyerekana mwaravuganye isaha niba Imana mutaravuganye isaha yose Imana yagutaba kuko niba Imana yarakubwiye ngo uzagera kuri iki ese uzabigera utakibasha kubikora iyo myaka ufite irimo irasubira inyuma cyangwa irajya imbere hari ibintu tugomba kwikuramo nk'abarokore ukamenya ko Imana ikora n'abantu bafite kwizera kwizera kurarema kwizera guhindura byinshi wivuga ngo isaha y'Imana irajya izagera warapfuye izagera utakibasha gukora akazi izagera utakibona izagera ugenda wunamye izagera utagifite imbaraga izagera siyo ndwara rera kwishe kwekubwiye ko izagucitswa kudakira hari ibintu ugomba kuramya hari umurozi uri ku buzima bwawe Yesaya aravuze ngo mu mwaka Uziya ndashanga uyu munsi wa gatanu uwo murozi wawe atsindwe apfe akurekure arekure ibyawe arekure ubuzima bwa arekure urugo rwawe ngaho umugabo niwe urugenda hashira amezi akagaruka ngaho umugore niwe muhora mushwana ubwo buzima ugomba kuburambirwa n'umurozi udashaka kumushyira hamwe n'umurozi udashaka kumwumvikana ntabwo Imana yaguje kugira ngo nimuzumvikane n'Imana yakuye Imana yaguje kugira ngo muzumvikane ari umurozi uri ku buzima bwa rero Yesaya aravuze ngo mwaka Uziya umwami yatanze nabonye Imana nabonye kugira neza kw'Imana nagize isura nagize favor nagize gitinyiro herega narakishijwe narasenze biremera iyo Uziya gufite urasenga kuba kuri bya iyo Uziya gufite uzarewe kizakora kufite umurozi ukuroga hari icyaha kiba cyarakubase ubu bwawe niba ufite icyaha cyakubaza menya ko ari umurozi wavuze ati nubwo asenga ariko tuzamurogera muri iki cyaha ariko Yesaya avuganye natwe ngo Uziya akimara gupfa yabonye ima haleluya yareretswe yararose nk'abantu yarahanuye nk'abantu yashiritse ubwoba yavuze imbaraga z'Imana kuki yabikoze ye umwami uwamurwanyaga umurozi wamurwanyaga ari Uziya yaramaze gutanga yaramaze gupfa vuyo hari ikigomba gupfa kugira ngo binjire mu buzima bwawe hari ikigomba kurekura hari amasezerano bagutambye Imana igomba kuyasesa igatwika bya bicaniro Imana ikaguhuza n'icyo yakuvuzeho niyo mpamvu mukuva aravuze ngo umurozi kazi nukemere kwabaho umurozi urugo uwo ari we wese nukemere kwabaho kuko numureka ngo abeho azarinda kubuza umugisha azakubuza amahirwe uzahora urwana mpaka none ubwo buzima nibwo ushagorwa n'abarozi oya mubwire ngo wamurozwe ugomba gupfa mubwire ngo wamurozwe rekura ibyana mubwire ngo wamurozwe rekura amahirwe ya vuga ngo wamurozwe rekura urugo rwawe vuga ngo wamurozwe soka mu buzima bwawe soka muri business soka ku murozi w'uburwayi nasoke ku buzima bwawe nasoke mu mubiri wa nasoke mu bya haleluya urege gufata ibya satana akaza akabikunyaga dufaranga yiboneye numenye aho duciye none n'Imana iguteza inyatsi n'Imana iguteza igihombo n'umuntu udashaka ko watera imbere ariko umuntu udakwifuriza ikiza ku cyumwifuriza ikiza ushobora kuvuga ngo Imana yavuze ngo tugire neza abanzi bacu abanzi batandukanye n'abarozi ku ijambo dusome yavuze ngo umurozi kazi nukareka abaho mwanzi atandukanye n'umurozi ujye umwanzi yahinduka ujye umwanzi yakizwa
ari kumurozo uyi wemera akajya guterekera akajya gucura inshuro akajya gushaka ibisimba akazenguruka mpanga ashaka ayo mahembe byo bitega akabikohereza nakubwiye ngo ngibyo akohereza si ukugira ngo ubeho akohereza ibikwica ariko Imana igusoma umugambi Imana ikahapa akomba gupfarira agomba kurekura ubuzima bwawe niba ufite umurozo ivuga ngo wamurozo we pfa vuga ngo wamurozo we ipfa rekura ibyanjye rekura ubuzima bwanjye rekurira rekura amasezerano yanjye vuga ngo uyu munsi wamurozo ubwo nk'aya masengesho umurozo agomba kumenya kwejura imbaraga ze hari imbaraga zima erege yabikwereza bikagufata agira ngo nusenga ese wari uzi ko yakohereje amahembe akagufata wari uzi ko se ko yemera ko usenga harubwo atese burarasenga ibiki ko yigira umurokore kandi nta mbaraga afite ariko uyu munsi nabyoreza bikamusho bikamuniganika nk'uko yaragambye ko bikuniganika nazongera kumenyera mu izina rya Yesu Kristo haleluya aya masengesho turimo turi seriye nta bintu by'imikino Eliya abwira ahubwo tujye ku musozi Karumeli yari umwe mu bahanuzi 850 arababwira ngo nubwo ndi umwe ariko ndambiye agasuro kanyu ndambiye ubuyobe bwanyu ndambiye amarozi yanyu tugende Karumeli dusenge nubwo muri benshi muyihamagare kandi abari mwe mubanza n'Imana uri umuriro nzakurikira Imana ya ariko nidakora yanjye igakora muzankurikira ngo hari ibintu ugomba kurandurwa buriya ikintu ubura ku buzima bwawe ni ugufata umwanzuro icya kabiri ikintu ubura ku buzima bwawe ni ukugira ibintu urambirwa kuko nurambirwa ibintu urasenga udaseka urasenga uri seriye urasenga ubabaye urasenga udahuzagurika uravuga ngo mwana n'amasengesho bimenyekane ko urasirwa ku Uwiteka rema mu mwaka wose yatanzemo nabonye Imana nabonye kugira neza ku Uwiteka nabonye imbabazi z'Uwiteka nabonye Imana ikora nabonye Imana isetsa abantu ujye wumva ngo abantu barashima wowe n'ujye ushima hari igihe umuntu bashima wowe ukavuga ngo banza ari ukubeshya kubera iki hari wose iyo udashaka ko washima imbere y'abantu hari wose udashaka ko wasa neza imbere y'abantu hari wose udashaka nakubwiye ngo hari igihe umugabo yigeze kwicwa n'ubukene umugabo yigeze kwicwa n'ubukene yicwa n'ubukene noneho ngo akaba atarya amavuta atazi uko amavuta akabaho akaba atazi ko n'umunywa ngo ibyo kurya byose yabonaga yabiriraga aho ngaho yarafite n'abana none ngo abana be bakura bazi ko amavuta ngo papa we rero wabwiye ngo amavuta ngo yarabuze mu gihugu ng'imyunyu n'amasukari ngo byarabuze mu gihugu kandi bihari none ngo umunsi umwe Imana iza kuza kubagira neza umupapa abona amafaranga abonye amafaranga abwira umwana turoneho genda kuri butike uzane n'amavuta ngo umwana ngo agende ngo agiye ngo ahageze ngo arabaza ngo ese ngo amavuta yarabonetse abandi barabonetse se yamavuta se yigeze abura bivago iyo ufite umurozi hari ibintu akubuza wowe ukibwira ko abandi batabifite ushobora kubumurikirana uvuga ngo akazi karabuze kabuze kuri wowe ni kabuze ku bandi uyu munsi hari abasinye kontra uyu munsi hari ababonye akazi kabuze iwawe ushobora kuvuga ngo kuba urimo kwibaza ngo amafaranga yarabuze yabuze iwawe hari abayafite sohoka hanze witegereza abantu barimo kubaka amahoteli n'abantu barimo kubaka amazu yabuze iwawe hari umurozi udashaka ko wasinyira ubwo butunzi bwawe rero hari ibintu ugomba kurambirwa ngo pasta ngo ubukene bwateye iyo nshuti yanjye hari abayafite umurozi yarakuroze aho unyuze hose n'inyatsi n'inshuti ze zose n'inyatsi Imana umurozi wawe napfe ndashaka ko uyu murozi uyu munsi umurozi wawe apfa akarekura ubuzima bwe napfa urerekwa napfa urabona amafaranga napfa urubaka inzu hari umuntu wavuze ngo nawe bitabera nuko bitinda kuza humura umurozi napfa birakubera nawe uranyaga mu modoka bikubere urambara imyenda ihenze bikubere urisiga amavuta akubere urambara inkweto zikubere kubera iki umurozi yamaze gupfa ariko atarapfa ntibikunda Urose azakubonamo ikibazo niyo mpamvu abantu bakwanga batanakuze abantu ngo nibakwiyumvamo ntabwo ikibazo ari kutakwiyumvamo hari wosiri ku buzima bwawe iyo umushefu agiye gusa ntabwo agukunda wa muroza arongera agatereza ibirozo wa muroza ukongera ushwanye n'umushefu ukumva arabwira ngo uzagira amahoro uzatuzana agikorera kubera iki nta kintu na kimwe amukorera kibi hari umurozi uri ku buzima bwawe fevu yigize yakugeza kuri byo haleluya ariko Yesaya avuganye natwe ngo mu mwaka wose yatanzemo yapfuyemo nabonye Imana nshuti yanjye umurikirane urashaka kubona Imana urashaka kubona ineza y'Imana urashaka kubona Imana ihindura amateka urashaka gutandukana n'izo mbaraga z'umwijima urashaka gusohoka muri izo za karara urashaka gusohoka muri iyo migozi hari umurozi ugomba gupfa ijambo ryavuze mu kuva 20 ibice 22 17:17 ngo umurozi kazi ntukemere ko abaho hari ikigomba gupfa ku buzima bwawe uyu munsi ni mwaka wa 5 reka umurozi wawe apfe niba umuzi niba utamuzi bwira Imana mwana ngo nk'uko Hoziya yapfuye yasa akabona Imana reka nanjye Hoziya wanjye apfe mbone ukuboko kwawe kwiza mbone neza ya Imana igufasha kandi Imana ikugira neza cyane Hoziya wagomba gupfa Yesu aravuze ngo mu mwaka Hoziya yatanzemo nabonye Imana mu mwaka Hoziya yapfuyemo nabonye Imana
umwaka wose yapfuye akagera nabonye neza nyima nabonye abaserafi nareretswe naracuruje bireme nateye imbere umugabo yarakijwe none wumva ngo urugo ngo waruta reka umva shitanye nkubwire wa mugabo cyangwa umugore we kumva ngo watu urugo rwa watu umugore cyangwa umugabo aho wajya hose n'undi washaka ushaka kuzana urutungu wibwira ngo ngo nuruse kuko hoziya umurozi yararozi aro kutumvikana umugabo yabaye gisimba umugore yabaye gisimba mbese urumva waruta nureka kuruta si cyo cyose cyo muti ahabwo n'umurozi udashaka kumwumvikana irukano umurozi ureko mudashira hamwe irukano ureko umugabo ataguha agaciro umugore ataguha agaciro n'umurozi uri kubuzwa bwa niba mu Yesaya yavuze ngo mu mwaka wose yatanzemo nabonye neza yima nabonye imana ikora nabonye imana isoza amasezerano nabonye imana ikora ubukwe nabonye imana itanga urubyo erega ne waheka mu mugongo bikakubera nabonye imana hindura amateka nabonye imana nahita kuri umuntu nabonye imana ikora umuntu igisuzuguro nabonye imana ihanagura amarira nabonye imana itanga ubwenge umuntu akiga nabonye imana itanga akazi nabonye imana itanga umufiyanse ufatika nabonye imana itanga visa nabonye imana itanga ibyangombwa nabonye imana itanga icyerekezo ariko Hoziya kiriho Yesaya na nzozi na kurota na kwerekwa na gusenga na butabazi yahoranaga icyo bitamaganya kwiheba kumva yakwiyahura kumva yapfa abenshi bahora bavuga ngo bumva bapfa buri munsi urawumva muri kuvuga ngo iyahure iyahure kwiyahura niwe muti nicyo gisubizo ni umurozi ushaka uwiyahura kandi iyo umuntu amaze kwiyahura aho yamaze kwiciraho iteka kare ntabwo Yesaya ntabwo umurozi yakubwira ikizima umurozi akubwira ko bitazakunda umurozi akubwira ko utazatera imbere umurozi akubwira ko ugiye gukorwa n'isoni umurozi akubwira ko Yesu adakora umurozi akubwira ko Imana ntacyo imaze uyu munsi umurozi uwo ari wese ukuroga uzakaruga ku isetewe n'abakiriya ngo niwe ariko nyumve nkagiye musenga mubwirwa n'izo mbaraga ubaza umurozi akemera akarira amajoro akaza ku isete akayiroga kugira ngo ntihakagire umukiriya n'umwe winjira none uwo muntu utakwifuriza ikizima nawe urimo ngo abeho nukomeza umubwire ngo abeho uzashiduka wafunze rwose umaze guhoma inshuro zingahe nuko utazi gucuruza se ijambo rivuganye natwe ngo mu mwaka wuzuye Yesaya yatanzemo mu mwaka wuzuye yatanzemo yapfuyemo yabonye imana hari umurozi ugomba gupfa ku buzima bwawe wowe niba ufite abarozi bakumire nabi batangariza ngo iki ni umwe amasezerano mugomba gupfa ninjira mu by'Imana mvuzeho ninjira amasezerano yawe mu izina rya Yesu ndimo ndakubaza ngo ese wari ufite abarozi umwe amasengesho bagomba gupfa nta mikino turimo Eliya ajya ku musozi wa Karumeli nta mikino yari afite ariko rero imyaka ufite 45 48 ugiye ukabaka muri 50 nuko wabuze uwo mubana se nuko gushaka se bitakubera wararozwe rero uwo kuzoro icyama mukizera nkanjye wakuroze nta kiza kwifuriza utakwifuriza icyiza nukamwifuriza icyiza nibije muri tuge ngo niba Yesaya ubwo avuze ngo mu mwaka umwami yapfuyemo nabonye ima iyo adapfa ntabwo yari kubona ima iyo adapfa ntabwo yari kubona umugisha ariko apfuye yabonye imana ese kuki imana iteye Yesaya we umugisha wuzuye ngo abirebe akiri kuki yabanje kumwica bivuga ngo hari ikigomba gupfa tugiye gusenga imana kuri umunsi wo kwa gatanu ariko ibintu byose ni ukwizera ibintu byose ni ukugira ubwenge ibintu byose ni ukureba kure umurozi wawe natsindwe umurozi wawe natsindwe umurozi wawe napfe mu izina rya Yesu Kristo winjire mu cyo imana yakuvuzeho nta mpamvu ndagira ngo aya masengesho ubone n'icyerekezo cy'ubuzima bwawe aya masengesho tuyasoze imana iguhuza n'icyo yakuvuzeho imana niguhuza n'iby'imana imana igiye gusezerana byose bisohore ariko umurozi wafataga ibyawe oya turamutangariza ko agiye kubona imbaraga z'Imana turamutangariza ko agiye gupfa mu izina rya Yesu Kristo zamuri cyangwa gusengera Imana tugeze ku munsi wa gatanu w'amasengesho tuzakomeza ku munsi wo kuwa gatandatu ejo ndetse no ku cyumweru mbibutsa ko ku cyumweru tuzagira amateraniro mu gitondo saa ngo atangira saa tatu kugera isaa yine hanyuma twongera yenda azatangira isaa cyenda yandi yo gusoza amasezerano amasengesho yacu saa cyenda kugera isaa kumi tuzaba dufite ibyo tuzafata umwanya cyane tuzashyiraho uburyo bwiza abantu bazajya bacatingana natwe tuba ducatingira onurayini haleluya ariko hari umurusi ugomba gupfa ku buzima bwawe bikamenyekana ko wasinze bikamenyekana ko imana iri mu ruhande rwawe tugiye gusenga imana ese hari umurusi usanze ufite umurozi agomba gupfa mu izina rya Yesu Kristo ijambo ryavuze muri Yesaya 6:1 mu mwaka wuzuye yatanzemo nabonye imana mu mwaka umwami wuzuye yapfuyemo nabonye neza y'imana uyu ni umwaka wo kugira ngo nawe ubone neza y'Imana uyu ni umwaka wo kugira ngo nawe winjire mu munezero wawe uyu ni umwaka wo kugira ngo nawe ubone ukuboko kwiza kw'Imana ariko hari Hoziya ugomba gupfa ku buzima bwawe zamura ikiganza gusengera mu izina rya Yesu Mana turagushime kuri Imana yera turagushime kuri Imana ifite imbaraga hari ba Hoziya bari ku buzima bwacu benshi hari abarozi bari ku buzima bwacu benshi ariko Mana
nufite imbaraga zo kubatsinda nufite imbaraga zo kubarwana dusenge isengesho rwa ngo mwami abarozi baturuga nibatsindwe nibapfe nibari kuri byacu nibari kuri amasano yacu mwiza na Yesu Kristo ibintu byose bagiye badukora ibyo ari byose bana tubitesha gaciro tuyinda ubusa reka mwami uduze nicyo watuvuze ma turagushimye kuri koze ni mwiza na Yesu Kristo amen amahoro imana akomeze kubana namwe mbibutsa ngo wifuza ko ngusengera wifuza ko mugire inama wifuza ko hari ikintu cyose runaka ugomba wifuza ngomba kugufasha mari ku bwa mwami asengesha buri saa munani ubu ndashoje urahituma amagara kugera saa mbiri z'ijoro mamagara wamagara nimero isanzwe wamagara kuri WhatsApp ndakwitaba tuvugana hari bigomba kumenyekana ko witeka ari imana ku buzima bwawe mwiza na Yesu kandi niba watangiye kwakira amashimwe twandikiwe ngo pasta ngo imana yakoze ibi ushime imana kugirango n'abandi turi kumwe babone ko imana ikora mu izina rya Yesu Kristo urakoresheje nimero irimo kureba kuri screen yawe mu izina rya Yesu Kristo amari imana akomeze kubana namwe yari profeti Robert Bakunda shalom shalom.